Hari umuntu uvugwa muri Bibiliya utagira se, utagira nyina, nta gisekuru, nta ntangiriro, nta n'iherezo, agaragara agaha Aburahamu umugisha, akakira icyacumi, hanyuma agahita aburirwa irengero. Izina rye ni Melchizedek. Uyu mupadiri w'amayobera ashobora guhindura burundu gusobanukirwa Yesu Kristo. Ese yaba ari ishusho ya Kristo mbere y'ivuka rye? Ese ubupadiri bwe buvuze iki kuri twebwe? Komeza urebe kugeza ku mpera, kuko iyi nkuru ishobora kuba imwe mu ziguha igihishurwa gikomeye mu buzima bwawe. Mu bihe bya kera isi yari yuzuyemo intambara zikaze, ubwami bukazamuka bukagwa kubera inkota y'ububasha. Igihe cyari icy'intwari n'abami b'indakemwa, maze mu bami 9 batangira intambara y'igitangaza. Ku ruhande rumwe, Chedorlaomer umwami wa Elamu yayobowe ishyirahamwe ry'abakandamiza. Ku rundi ruhande, abami 5 barimo abami ba Sodoma na Gomora bashakaga kwigobotora ubukandamizi bwe. Intambara ntiyari y'ubutaka gusa, ahubwo yari intambara y'ubutegetsi no kugenzura umutungo w'akarere kose. Mu mwijima w'izo ntambara zose, umuhungu wa Aburahamu yafashwe nk'umufungwa, aba imbohe mu byago byose byari byuzuye igihugu. Nibwo Aburahamu, umubyeyi woroheje utagira ubwami bwe bwite, yateye isamatsiko, afite gusa abagaragu be batoya ariko batojwe. Yateye igitero gikomeye ku bami bo bukandamiza, akiza kandi atsinda intambara itunguranye. Izina rye ryahindutse iry'igitangaza, ryubahawe kandi ryubahirizwa n'abantu. Intsinzi ya Aburahamu ntiyongereye gusa amahirwe ya Sodoma, ahubwo yerekanye ko afite ububasha bwahawe n'Imana nk'umuyobozi uyoborwa n'uburanga bw'Imana. Ni muri icyo gihe cy'icyubahiro ku muntu w'igitangaza agaragara wuzuye amayobera y'ukuri, Melchizedek umwami wa Salem kandi umupadiri w'Imana nyirizina, atazanye ibimenyetso, nta nkomoko yanditsweho, nta nkuru imuvugaho, agaragara mbere ya Aburahamu atwaye umutsima w'umuvinyo. Iki gikorwa gisa nkaho hari igisanzwe, ariko gifite ibisobanuro bikomeye kandi gihishura by'ubuhanuzi, kigaragaza ikintu kirenze iki gihe. Ninde uyu mwami? Ubu butegetsi bwe bw'ubupadiri bwaturutse he mu gihe itegeko rya Mose ritari ryarashinzwe? Icyakora ikiruta byose ni uko Bibiliya igitabo cyane mu kwita ku nkomoko z'abantu, itavuga inkomoko ye, nta se nta nyina cyangwa abana bagaragara mu mateka ye. Agaragara gusa akora ibyo agomba gukora, hanyuma akagenda adasize ikimenyetso mu nkuru z'amateka. Ariko kubaho kwe n'izina rye byihisha amayobera ashimishije, asaba ubushishozi bw'abantu kandi agaragaza ukuri kurenze kure y'ubumenyi bwacu. Izina rye ni Melchizedek, ubwaryo rihishura ikintu cy'igitangaza. Mu Giheburayo, Melchizedek bisobanura umwami w'ubutungane. Ariko ubutungane mu buryo ki? Icyo cyubahiro nticyari gusa ikimenyetso cy'imyitwarire ye, ahubwo cyari itangazo ry'ukuri ku buzima bwe n'umwuka we. Mu muco wa Bibiliya, ubutungane bufitanye isano n'uruhare rw'Imana, si gusa gushyira mu bikorwa amategeko y'abantu. Melchizedek yari umwami w'abantu gusa, ahubwo yari intangarugero y'ubutungane buturuka ku Mana nyirizina. Ubutegetsi bwe bwari budasanzwe, bwigenga ku bwami bwari buzwi icyo gihe, nkaho bwari bwashinzwe kuva kera. Kandi ntibihagarariye aho, Melchizedek yitwa kandi umwami w'amahoro kuko yayoboye Salem, izina rifitanye isano n'ijambo ry'Igiheburayo Shalom, risobanura amahoro. Ibi bitera ikibazo gikomeye. Iyi umujyi ni uwuhe? Yerusalemu tuzi ntiyari ikiri umurwa mukuru w'Abisiraheli icyo gihe, ariko Salem yari ubwami bwite, kandi Melchizedek yayoboye mbere y'uko Abisiraheli bayibamo. Ibi ni kimwe mu bisobanuro bya mbere byerekana ahantu hazaba icyicaro cy'umwuka ku isi yose mu bihe bizaza. Ariko se ibi bisobanuye iki? Niba Yerusalemu yitwa umujyi w'Imana mu byanditswe, kandi Melchizedek yayoboye iki gihugu kera mbere ya Dawidi cyangwa Salomo, ubwo kuba kwe muri icyo gihe ntibyari iby'impanuka gusa. Bibiliya igaragaza ko Yerusalemu ariho Kristo azayobora, hakubaka urusengero kandi hakabera ibikorwa by'umugambi w'Imana. Bityo ubutegetsi bwa Melchizedek ntibyari intambara y'akarere gusa, ahubwo bwari igicucu cy'ikintu kinini kizaza. Ariko ihuriro hagati ya Melchizedek na Yerusalemu ivuga iki mu by'ukuri? Kandi se ni gute umuntu utari mu muryango uzwi ashobora kugira amazina n'ubutegetsi bufite imbaraga nk'izi ngizi? Mwibuke gukora subscribe kugira ngo mujye mumenya ibiganiro byacu tuganiraho kuri uru rubuga. Nyuma y'intsinzi itunguranye ku bami b'abanyabukoroni, Aburahamu agaruka atsinda afite ishema n'icyubahiro. Yari gushobora gufata ibyiza by'intambara akaba yavuga ko ari umutsinzi ukomeye. Ariko igitangaje kirabaho. Mbere ya Melchizedek, umwami Salemu kandi umupadiri w'Imana nyirizina Aburahamu aricara mu ntera yo kumwubahisha, agaha 10% by'ibyo afite byose.
Iki gikorwa kiratangaje kandi gifite igisobanuro gikomeye mu myemerere, kirenze n'amateka y'Abayisiraheli. Itegeko rya Mose ntibyari ryarashyizweho na rimwe. Uburyo bw'abapadiri b'Abalewi n'imisoro y'icyacumi bwari bugitegerejwe imyaka myinshi, imyaka mu bihe by'ahazaza. Ariko Aburahamu, se w'ukwemera, uhabwa isezerano ry'Imana kandi uzabyara ubwoko bwatoranyijwe, ahitamo ku bushake guha icyacumi ku ijana by'ibyo afite umwami padiri w'ibanga. Bibisobanura iki? Byerekana ko Melchizedek yari afite ububasha bw'umwuka kuruta ubwa Aburahamu we ku giti cye. Se w'ukwemera, uwo uzakira isezerano ry'Imana, yicisha bugufi imbere y'umupadiri utari umwuzukuru we cyangwa utari uwo mu muryango we. Ibi bihindura byose. Niba Aburahamu yemera ko Melchizedek ari mukuru, ubwo bupadiri bwose bwazakurikira kandi burimo n'ubw'Abalewi, abuzukuru ba Aburahamu, bwari buke imbere y'uyu mupadiri w'ibanga. Ubupadiri bw'Abalewi bwari buzakurikira amategeko, ariko ubupadiri bwa Melchizedek bwari buriho mbere y'amategeko kandi bukorera ku isezerano ry'iteka ry'Imana. Ibi bivuze ko ubupadiri bw'Abayisiraheli atari bwo buhagarariye ihame ry'Imana ryose, ahubwo ari igicucu cy'ikintu kinini kiri imbere. Kandi icyo gikorwa kirushaho kuba igitangaza n'akataraboneka mu icyo gihe. Igikorwa cyihariye cya Melchizedek cyo kwakira Aburahamu ntabwo cyari gusa kwakira icyacumi ku ijana, ahubwo yatanze n'umutsima w'umuvinyo, ikintu kizakomeza guhumuriza imitima y'abantu n'ibihumbi by'imyaka ya nyuma, ku gikorwa cy'ingenzi mu mateka y'isi. Ariko umutsima n'umuvinyo byari bivuze iki icyo gihe? Ibyumweru n'ibihumbi by'imyaka nyuma y'inama itangaje hagati ya Aburahamu na Melchizedek, umwami Dawidi yandika kimwe mu bihangano by'ubuhanuzi bikomeye muri Bibiliya yose. Muri Zaburi 110 ku murongo wa 4, Dawidi avuga amagambo ateye amatsiko, avuga ati, uri umupadiri iteka ryose nk'uko Melchizedek yabaye umupadiri. Ariko si Imana yari kuvuga nde? Dawidi, umuntu w'umutima w'Imana, ntiyigeze aba umupadiri, kandi nta mupadiri uwo ari we wese w'Abalewi wagombaga kwitwa umupadiri iteka ryose. Bibisobanura ko aya magambo atari ay'umuntu uwo ari we wese mu gihe cya Dawidi, ahubwo yari agaragaza umuntu uzaza mu bihe bizaza, umuntu uzaza nk'uko Melchizedek yabigenje, azagira ubupadiri budashingira ku nkomoko y'Abalewi. Iki gihanuzi cyatumye ari ibanga imyaka n'imyaka, kugeza ubwo isezerano rishya ryaje gusobanura neza icyo cyari gihishe. Umukiza yasezeranyijwe, Yesu Kristo, ntiyaturukaga mu bwoko bw'Abalewi, ahubwo mu bwoko bwa Yuda nk'uko amategeko abiteganya. Ntiyagombaga kuba umupadiri. Ariko niba amategeko asaba abapadiri b'Abalewi, ese Yesu yari kwitwa umupadiri mukuru we? Igisubizo cyari gihishe mu kigereranyo cya Melchizedek. Yesu ntiyabaye umupadiri nk'uko amategeko y'Abalevi abiteganya, ahubwo nk'uko Melchizedek yabigenje. Yabaye umupadiri w'ijuru iteka ryose, hejuru y'impaka y'amategeko ya Mose. Imana ntiyabigize gutyo gusa. Imana yemeje ko umupadiri bwa Yesu bwari iteka ryose, bikaba bisobanuye ko ubu butegetsi bw'umupadiri butashoboraga gusubirwaho, kuko bwashimwe n'isezerano ry'Imana bitavogerwa. Ariko si niba Yesu atari inkomoko y'abapadiri b'Abalevi kandi akiri umupadiri mukuru, ibi bitera ikibazo kirushijeho kuba gikomeye. Ese Yesu na Melchizedek bashobora kuba ari umuntu umwe? Uwanditse ibaruwa y'Abaheburayo avuga ibintu biteye amatsiko kandi bishimishije kuri Melchizedek. Mu Baheburayo 7:3 avuga ko uyu mwami padiri w'ibanga yari utaragize se na nyina, nta nkomoko nta ntangiriro y'iminsi cyangwa iherezo ry'ubuzima bwe, ariko ameze nk'umwana w'Imana, akaba umupadiri iteka ryose. Ariko si bisobanura iki? Ikibazo cya mbere cyihutirwa ni ukutagira inkomoko cyangwa umuryango uzwi. Ibi ntibyari bisanzwe mu yindi nkuru y'amateka, ariko muri Bibiliya igitabo gikurikira neza amateka y'imiryango. Uko kutagaragara kw'inkomoko biratangaje cyane. Nta n'uwavuze ivuka rye, nta se cyangwa nyina wagaragajwe muri uyu mwandiko. Nta n'ivuka, nta rupfu, nta buzukuru byagaragajwe kuri Melchizedek. Ibi ntibisobanura gusa ko yari atandukanye n'abandi bapadiri bose, ahubwo bitera kwibaza ko ashobora kuba yararenze kuba umuntu usanzwe. Inyandiko ivuga kandi ko ari umupadiri iteka ryose, ariko umuntu usanzwe ashobora kuba padiri iteka ryose gute? Ese ibi birashobora gusobanura ko Melchizedek atigeze apfa ku isi, cyangwa niba ari uburyo bwo kugaragaza ko ubuzima bwe burenze igihe? Ibi ni ibisobanuro byuzuzanya neza n'undi muntu, Yesu Kristo. Ntawe yitwa umupadiri iteka ryose kandi umurimo we ntiwaturutse ku isi, ahubwo watangiriye mu ijuru. Iyi ni isano yatumye abahanga benshi batekereza ko Melchizedek ashobora kuba yari ari Kristofani.
ari kuvuga ishusho ya Kristo mu isezerano rya kera mbere y'ivuka rya Bethlehem. Niba Melchizedek na Yesu ari umuntu umwe, ibi byahindura burundu uburyo tubona ukuntu yahuye na Abraham aho guhura n'umwami padiri usanzwe, yahuye na Kristo utaravuka ku isi, abona imigisha ye kandi akemera ububasha bwe. Ariko niba iyi ntekerezo ariyo, Melchizedek yari ikinyakuri, umumarayika, umwuka w'Imana wihagarariye ku mubiri, cyangwa hari izindi ntekerezo zishobora kuba zisobanura iri teka ry'igitangaza? Amayobera akikije Melchizedek yateye ibitekerezo byinshi mu mateka. Bamwe mu bahanga bagaragaje kumuhuza n'umuntu utazwi muri Bibiliya, abandi bakabona ko ari ikiremwa muntu cyihariye cyo mu ijuru. Ariko niyo ntekerezo isobanura neza kurusha izindi? Kimwe mu bitekerezo bya kera cyane mu bahanuzi ba Kiyahudi nuko Melchizedek yari Shemu, umuhungu wa Nowa. Nk'umwe mu barokotse intambara y'amazi y'isi, Shemu yabayeho imyaka myinshi, kandi nk'uko bamwe bakurikirana imiryango babibara, ashobora kuba yari akiriho mu gihe cya Abraham. Nk'umubyeyi w'umuryango w'abakiranutsi, yashoboraga gufata inshingano z'umupadiri w'Imana nyirizina. Ariko iyi ntekerezo ifite intege nke. Shemu afite inkomoko yanditse muri Bibiliya, kandi Abaheburayo 7 irerekana ko Melchizedek yari utarigize se na nyina, nta n'inkomoko. Indi ntekerezo nuko Melchizedek ashobora kuba yari umumarayika wihishe mu ishusho y'umuntu. Bamwe mu bahanga b'iyobokamana bagaragaza uburyo abamarayika bagaragara mu buryo bw'abantu mu byanditswe, bagahuza n'ababyeyi b'Imana. Niba ibi ngibi ari ukuri, Melchizedek ntiyagira inkomoko ku isi, kuko mu by'ukuri ntiyari umuntu ku isi. Ariko hari ikibazo kuri iyi ntekerezo. Melchizedek yitwa umwami kandi yayoboye umujyi nyawo, ikintu kitigeze kivugwa mu bimera by'abamarayika mu byanditswe. Indi ntekerezo iteye amatsiko nuko Melchizedek yari ishusho y'Imana ku isi. Iyi ntekerezo ishingiye ku byo agaragaza. Afite amazina y'Imana, yubahwa na Abraham, kandi asa n'uwarengeje igihe. Niba koko yari ishusho ya Kristo mbere y'uko avuka i Bethlehem, ibi bisobanura ko Yesu yari yaratangiye ubupadiri bw'iteka mbere y'urugamba rwo ku musaraba. Iyi ntekerezo irumvikana cyane igihe dusoma Abaheburayo 7, aho bavuga ko asa nk'umwana w'Imana kandi ari umupadiri iteka ryose. Nta ntekerezo umuntu yakwemeza neza, ariko ikintu kimwe kirasigara gihamye: Melchizedek ntabwo yari umuntu usanzwe. Agaragara mu nkuru nta busobanuro, akora umurimo w'ubupadiri urenze uw'Abalevi, hanyuma akagenda nta kimenyetso asize. Ariko ikiruta byose, ntabwo ari umuntu w'akarere mu mateka ya Bibiliya. Ibi byose bigaragaza Yesu Kristo n'ubupadiri bushya bwasimbuye burundu ubupadiri bw'isezerano rya kera. Ariko si ibi bisobanuye iki ku murimo wa Yesu? Kandi iyi ni isano ifite akahe kamaro ku kwizera kwacu kugeza uyu munsi? Ubupadiri bwa Melchizedek ntibwari igikorwa cyonyine cyabaye mu mateka ya Bibiliya, ahubwo byari ikimenyetso cy'ibyajyaga gukurikirwaho neza ibinyeganyeza amateka nyuma y'ibinyejana byinshi. Mu gihe cyose cy'isezerano rya kera, ubupadiri bw'Abalevi nibwo bwari buganje mu mubano hagati y'Imana n'abantu. Abakomokaga ku Balevi nibo bonyine bemererwaga gukorera mu rusengero, gutamba ibitambo no gusabira ubwoko bw'Imana. Ariko ubwo bupadiri bwari igihe gito, bugakurikira ku muntu, kandi bwari bufite intege nke. Abapadiri ubwabo barapfaga, kandi ibitambo byabo byagombaga gusubirwamo buri munsi, buri mwaka. Ariko igihe Yesu Kristo yaje, ntabwo yari akomoka mu muryango w'Abalevi, yari avuye mu muryango wa Yuda. Ibintu byamukuraga ku rutonde rw'abashobora kuba abapadiri hakurikijwe amategeko ya Mose. Ariko Yesu ntiyabaye umupadiri akurikije inkomoko y'Abalevi, ahubwo yabaye umupadiri hakurikijwe urutonde rwa Melchizedek. Bisobanuye iki? Bisobanuye ko ubupadiri bwa Kristo butashingira ku muryango w'abantu ku isi, ahubwo bushingiye ku butware bwo mu ijuru iteka ryose. Nk'uko Melchizedek yari umupadiri iteka ryose, na Kristo niwe padiri mukuru iteka ryose. Si ukubera ko yavukiye mu muryango runaka, ahubwo kuko Imana ubwayo yabivuze kandi yabishyizeho igihango kidahinduka. Ubupadiri bushya bwa Kristo ntibwasimbuye ubw'Abalewi gusa, ahubwo bwararutanze burundu. Aho gutamba ibitambo by'amatungo byongera, Kristo yatanze igitambo kimwe cyuzuye iteka ryose, amaraso ye. Aho gukorera mu rusengero rw'isi, Kristo akorera mu rusengero rwo mu ijuru imbere y'Imana ubwayo. Aho abapadiri b'Abalevi bapfaga, Kristo ntapfa ukundi, ahubwo ahora abaho iteka ryose adusabira. Hari kandi ikindi kintu gikomeye kidakwiye kwirengagizwa: ibirori by'umutsima n'inzoga, umuganura w'umwami. Mu gihe Melchizedek yahuraga na Abraham, yazanye umutsima n'umuvinyo. Mu ijoro Kristo yagombaga guhabwaho, yakoze ikintu nk'icyo ngicyo, afata umutsima n'umuvinyo
abihindura ikimenyetso cy'umubiri we n'amaraso, igihamya cy'isezerano rishya. Ndetse wibutse gukora subscribe niba utarayikora, ikora kugira ngo tugendane neza muri iki kiganiro. Wakoze kandi niba nawe warayikoze. Yesu yafashe umutsima n'umuvinyo maze aravuga ati, uyu ni wo mubiri wanjye, aya niyo maraso yanjye. Ihuza ryo hagati ya Melchizedek na Kristo iragaragaraza neza. Melchizedek yatangaga gihamya cy'uko akiza gusohozwa neza na Kristo ku musaraba. Ariko se niba ubupadiri bwo mu ijuru kandi butarangira, uzatwigisha iki ku by'ibihe kizaza? Ese hari ikintu Melchizedek gishobora kudufasha gusobanukirwa ibizaza ku mpera y'ibihe? Melchizedek ntiyerekana Kristo gusa mu mateka yahashize, ahubwo anerekana icyerekezo cy'ejo hazaza ndetse n'intego ya nyuma y'abantu bose. Niba padiri ubwe bwari ubuziraherezo kandi buruta ubw'Abalevi, bivuze ko ntabwo bwari imbata y'igihe, ahubwo bwari igice cy'umugambi w'Imana urambuye ugera ku bihe byose. Uwo mugambi uzasorezwa mu bwami bwa Kristo, uzarangwa n'ubutungane n'amahoro ku mpera z'ibihe. Igitabo cy'ibyahishuwe kivuga Yesu nk'umwami w'abami n'umwami w'abatware, uzategeka ubutabera kandi agashinga ubwami bw'amahoro. Ibyo nibyo bintu nyine byaranze Melchizedek, umwami w'ubutungane n'umwami w'amahoro. Nuko Melchizedek yayoboraga Salemu, Jerusalemu ya kera, ni nako Kristo azategeka muri Yerusalemu nshya. Aha nta cyaha kizongera kubaho, nta rupfu, nta kurimbuka. Ubupadiri bwa Kristo bukurikije urutonde rwa Melchizedek ni ubupadiri bwo mu ijuru kandi iteka ryose. Ibi bisobanuye ko mu ijuru rishya n'isi nshya ntizongera kubaho abapadiri bo ku isi, kuko Yesu ubwo azahora dusabira iteka ryose. Ubwo busabirane buzaba bwuzuye bwinjira imbere y'Imana, buzaba kudafite inzitizi, kandi ubwami buzashingwa butazagira iherezo. Ihuza riri hagati y'itangiriro n'imperuka riratangaje cyane. Mu gitabo cy'intangiriro duhura na Melchizedek nk'umwami, umupadiri wuzuye amayobera, naho mu gitabo cy'ibyahishuwe dusanga Yesu Kristo ari we mwami w'umupadiri iteka ryose. Ibyatangiriye mu gihe cy'Aburahamu byose bizagaruka mu isorezwa mu kugaruka n'icyubahiro bya Yesu. Ariko ibi bizazaniye ikibazo cya nyuma. Niba Melchizedek yari igicucu cyerekeye Kristo kandi ubupadiri bwe bukaba ari ubw'iteka ryose, ese iri banga rivuze iki kuri twebwe muri iki gihe? Mu gihe Melchizedek yari amayobera mu bihe byashize, ubu tuzi ko inkuru ye yerekeza kuri Yesu Kristo n'umugambi w'Imana ku bantu bose. Ubupadiri bw'iteka ryose buduhishurira ubwami butazigera burangira. Niba ushaka gukomeza kumenya ibanga rikomeye rihishe muri Bibiliya, kanda subscribe kuri iyi channel kandi ukande notification kugira ngo ujye umenya inkuru zacu dushizeho buri munsi, kandi usangize n'abandi iyi video abo uzi bakunda ibiganiro byo n'inkuru zo muri Bibiliya, kuko hari ibihishurwa byinshi bitaganje bigiye kuza vuba ahangaha. Mwakoze kubana natwe muri iki kiganiro. Nyagasana akomeze abamuhe umugisha mu byo mukora byose. Mwibuka gukora subscribe, naho utaha mu kiganiro kizakurikiraho. Bye bye.